naje kurwara uburwayi bukomeye bw'amabere, nyuma yaho hazamo kanseri, nivuza mu bitaro bitandukanye. Nyuma yaho abaganga bambwira yuko bagomba kuzanca amabere kuko hari harajemo kanseri. Aya mabere rero ni kanseri, nabirwaye igihe kingana n'imyaka itanu. Mu mwaka wa gatanu nibwo Imana yatangiye kuvugana nanjye yuko izankiza kanseri. Ndashimira Imana rero kuko muka data yatureze nabi, njye na murumuna wanjye, akajya twicisha inzara tukabirwa tukanaburara. Rimwe aza kumpubura ku mukingo muremure, ndahanuka ngwamo hasi, agira ngo napfuye arirukanka. Naje hano ku Mpanuro TV kubabwira imirimo y'Imana itangaza n'uburyo Imana ikora. Umugabo wanjye baje kumuroga arwara uburwayi bukomeye, ahera hasi, yajyaga hanze ari uko bamuteruye akayasubira mu nzu ari uko bamuteruye. Ubwo burwayi yabumaranye imyaka ibiri. Nyuma ya nza gusenga Imana imbwira ko izamukiza, baraje bakubita papa. Hari ku mugoroba nka saa mbiri bamaje gukubita papa, nuko noneho mama ahita anshyira imbere akubita mu mugongo murumuna wanjye, turiruka tugiye hahandi. Yumva baje bakurikiranye bashakishaho yihishe. Arambwira ati ceceka mwana wanjye batatwica. Ndaceceka nari maze kumenya akenge. Noneho ubwo ijoro ryabaye nk'irijya kugeramo hagati, arambwira ati mwana wanjye reka tuva aha, ntabwo dusubira runo ko baje bampiga bashobora kutwicana, reka tujye ku baturanyi. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Ibihe byiza kuri mwese mukurikirana ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Turi kumwe n'Igitego Hoteli iherereye i Remera hepfo ya Controle Technique, ndetse ikaba ifite amashami yayo aherereye Kicukiro Niboyi. Dufite rero ibyumba byiza cyane byo kuraramo, ndetse na resitora nziza cyane wasangamo buri kimwe cyose. Dufitiye sale nziza kandi nini zo gukoreramo inama zigiye zitandukanye. Dufite amatente manini cyane yo gukoreramo ubukwe, ndetse tukaba dufite na jaride nini twakiriramo ibirori bijya bitandukanye. Hanyuma rero ntugende utadusuye. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izi nimero zikurikira. Murakoze cyane. Impanuro TV, tubifurije ibihe byiza nshuti bakunze mukurikiranye ibiganiro byacu. Reka tubifurize kugira amahoro y'Imana, ndetse tubifuriza gukomeza kugira umwaka mwiza wa 2023 kandi muzawubonemo ibyiza byose mwifuza. Muri kumwe na Dani nk'uko bisanzwe tubagezaho ibiganiro bijye bitandukanye. Turi kumwe n'umukozi w'Imana mureba hano, n'umubyeyi arafite ubuhamya bwinshi cyane bijye butandukanye bw'ibintu Imana yamukoreye. Harimo uburyo ki Imana yamukijije kanseri yari amaranye igihe, ariko yarivuje ahantu hose biranga, ariko kubwo gusenga Imana iza kumukiza. Afite byinshi cyane buze kutugezaho, ni ubuhamya bushobora kugufasha nawe kandi bikagutera kwizera ko yamugiriye neza, nawe yakugirira neza. Hanyuma reka tubasabe kugira ngo mubane natwe, ariko kandi twihanganisha abatameze neza bose aho bari hirya no hino batandukanye. Bizere ko Imana ari ishobora byose. Rero waba ufite ibitekerezo, amakuru, ubuhamya cyangwa se inyunganizi yumva yadusangiza, yakurikirana kino kiganiro ku mire yacyo, tuvuga nimero zacu ku buryo uwakenera kutuvugisha yaduhamagara kutuvugisha. Murakoze rero, ndagira ngo tumwakire atangira twibwira kugira ngo ibintu byose bize kugenda neza kandi tuze kuganira tuziranye. Murakoze cyane. Mama, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Turabikirije mu izina rya Yesu. Muri amahoro? Yego. Muratangira rero mutwibwira. Nitwa Nyiraneza Clementina, ndi umudamu, ndubatse, mfite abana bane n'umutware, naturutse mu karere ka Kamonyi. Ndi umukozi w'Imana rero, nkorera umurimo w'Imana muri paruwasi ya Bubazi, ndi umuhanzi ku giti cyanjye. Nje kuganira namwe mbabwirira ibitangaza Imana yakoze mu buhamya bwanjye. Ni ubuhamya burebure kandi rwose bwamara iminsi, ariko ndagerageza kuvuga buke muri bwo bufatika. Rero ku kigendanye n'ubuhamya, hari ubuhamya bw'imibereho kuva navuka, hari n'ubuhamya bw'uburyo Imana yankijije kanseri, narivuje yaranze gukira, hanyuma ku munota wa nyuma Imana akaba ari inyikiriza. Rero nanone ndongera kubabwira uburyo ki Imana ikora ibitangaza. Hari ikindi gitangaza nabonye cy'Imana mu gihe ntari naragiye kwiga Imana yigisha gusoma no kwandika. Murakoze cyane. Hanyuma reka dutangire twifuriza umwaka mushya muhire. Yego, murakoze. Kandi tubahaye ikaze ku Manoro TV. Muri uyu mwanya urumva umeze gute? Muri uyu mwanya numva nezerewe kuko
kubigendanye n'ubuhamya none hari ukuntu Imana yajyaga iganira nanjye ikambwira iti umwana wanjye nzagutembereza nubwo wababaye ukiri umwana ariko amasezerano azaba meza nzagutembereza ndetse uhaye n'ubutware n'ubushobozi bwo kuvugira kuri radio ndetse no hanze nzakugezayo ndumva nezerewe cyane kubwo imvugo y'Imana kuko mbona hari ibyo itangiye gushyira mu bikorwa hanyuma kugira ngo rero ikiganiro cyacu kize kugenda neza Imana ze kudufasha ndagira ngo utangire usenga kugira ngo Imana idushyigikire Imana turagushimiye mu izina rya Yesu tugushimiye neza yawe n'urukundo rwawe tugushimiye kuri Imana idahwema kutugirira neza izina ryawe ni ryubahwe ndagushimira ko waturinze mu myaka yose yatambutse nyuma y'ubugingo bwacu warandinze urinda ababene data turi kumwe uturindira mu gihugu cy'u Rwanda Mana turagushimye izina ryawe ni ryubahwe ndagushimiye kubwo integuro yawe nziza ukuri Imana itabeshya kandi uri Imana isoza amasezerano izina ryawe ni ryubahwe umubyeyi mwiza rero nyakubahwe Imana ikintu cyo gushimira nuko nukuri uri Imana isezeranya kandi igasohoza rero nyakubahwe Imana dutangiye iyi gahunda y'ubuhamya ndetse n'ikiganiro ndakunyinze kugira ngo uzubane natwe twiciye ahangaha mwami uzudufashe ubane mwami Imana nyiringabo na bene data abanyamakuru ubane nanjye kandi utangirane natwe uze gusozanya natwe mu izina rya Yesu uturinde umubi mu izina rya Yesu uturinde Satani mu izina rya Yesu uturinde imyuka mibi utangirane natwe kandi gusozanya natwe bisabye nize mu izina rya Yesu urakoze urakarama amen amen hanyuma ndagira ngo utangire rero tugezaho ubuhamya baduteguriye kandi nizera ko Imana iraza kudufasha bikagenda neza n'abadukurikiranye bakaza gukora mu byinshi byabafasha mu buzima bwabo ni karibu rero murakoze cyane nkuko nabibabwiye nyine nitwa Nyiraneza Clementina nzanywe hano no kubabwira imirimo itangaza Imana yakoze yego rero mu buhamya bwanjye ndumva nabuhera ku ntangiro y'ubuzima kuko nibwo buza wabanyumva baza kubufata neza bakabushyikira neza ni ukuvuga ngo ndababwira imirimo Imana itangaza yankoreye ndetse bitabire ngo ubwenge bwanjye kuko nanjye mu kubishyikira ibintu Imana yankoreye byarandenze uvuga ngo navutse mu muryango ukennye ndetse ukennye cyane ariko noneho tuvuka turi abana b'impara gutatu muri uwo muryango papa yashatse abagore benshi abatatu mbere yaho barapfa mama aza kumushaka ari umudamu wa kane ahageze asanga hari abana benshi urumva b'impara kubiri ahita abyariramo twebwe duhita tuba abana b'impara gutatu uvuga ngo rero ukuntu byaje kugenda mu mibereho yanjye byarangoye cyane naciye mu buzima bukakaye ariko mbona Imana naciye mu buzima bungoye kandi bunduhije ariko nkabona Imana vuga ngo nkivuka namenye ubwenge mbona mama na papa bonyine kuko nta bavandimwe ba papa nabonaga nta n'indi miryango nabonaga aho ngaho papa yambwiraga ko bapfuye ntabo agira uretse umwe kandi nawe nyuma yaho gatoya yaje gupfa arongera aratubwira ati undi muntu nsigaranye n'umushiki wanjye umwe akaba ari nawe ubu ngubu uriho ariko undi muri busange nta muryango papa afite ubu ngubu uretse uwo mushiki we wenyine wenda n'abandi bana bashobora kuba baravutse kubo bavaga indi imwe ariko barataraye ntago begeranye papa tuye wenyine ubu tuvugana rero mu ntangiriro y'ubuzima bwanjye n'imibereho yanjye ndashaka kubabwira ko Imana igira neza waba nawe yarahuye ibibazo nk'ibyo nahuye nawe ndashaka kumubwira ngo niyegere Imana yizere kuko nta Imana itakuma umuntu nta nahitamugeza natangiye ndi umwana umwe nyine rumva ariko kuba umwana umwe kwa mama si uko ari njye yabyaye njyenyine ahubwo yabanje kubyara abana benshi batandukanye abapfusha ubundi noneho akajya kurama inda aza kugera igihe noneho cyo kubyara njyewe mvuka ndi umukobwa nitwa imfura ariko muri rusange ntago ari njyewe yarabyaye bwa mbere kuko hari abatambutse mbere yanjye ndashima Imana kuko yandinze kandi ikandagira izina ry'Imana nirishimwe nyamara kumenya ubwenge ababyeyi batangiye kujya bambwira bati wowe uri umunyabugingo uko washatse gupfa tukiri ku kiriri ntarava no ku kiriri ariko Imana irakurinda kandi irakuragira rero ni ukuvuga ngo nanjye narabashubije ndababwira ngo impamvu Imana yandinze ni uko yari izi ko ari cyo nzaba cyo mu gihe runaka bakubwiraga ko ari ikigisha cyari kigiye kukwica se bambwiye ko akimara kumbyara mama wanjye bahise bamutwara amashereka abura amashereka yo kunyonsa noneho nta urumva bari banakennye ubushobozi bwari bukeya inzara niyo nyirizina yari igiye kunyica kuko atabonaga icyo kunyonsa impamvu yatabonaga icyo kukonsa yabagariye nyine yambwiraga ko yamaze kubyara
ngo bakamutwara amashereka bamurogera ku kiriri abura amashereka yo kunyonsa nibyo yanywaga byose nibyo yajyaga byose nacyo byamumariraga kuko bari baramutwaye amashereka sinabashije kubona umuhondo nk'abandi bana ubwo rero no kuvuga ngo nakomeje kuba muri ubwo buzima urumva ko ibyo bibazo byose nagiye mpura nabyo ndi umwana igihe kiza kugera muri uko gushaka kenshi kwa papa haje kuvukamo ikibazo mama wanjye ahura n'ikibazo aho ngaho muri abo bana batarabe bamaze kubona amaze kumbyara nyuma yaho haciye igihe nanone abyara undi mwana tuba abakobwa babiri bamaze kubona bo tuvindimwe ko tubaye abakobwa babiri naratangira avuga ati noneho bya bintu ntibyoroshye uyu mugore arimo kubyara cyane aya masambu yacu bagiye kuzayamara ahise batangira intambara yo kujya barwana basaza banjye bakakubita papa ariko bagamije gukubita mama niwe bashakaga mama yabona intambara itangiye agahita yirukanka cyane akajya kwihisha ibyo narabibonaga kuko byabaga mu ijoro byagabwije mama agahita mfata agakubita murumuna wanjye mu mugongo tukiruka tukarara tubundaguza ubwo nabaga mbibona kuko narimaze kumenya ubwenge kuvuga ngo hari ahantu iwacu hari umukokwe muremure hari igihuru yaragendaga agahita afata igihuru kimwe tukicaramo yakumva ya ntambara ihosheje akurikiranya amakuru yumvishije babasaza banjye basubiye mu ngo zabo yahitaga aza bwombe tukaryama mu nzu ubwo ntago byashoboraga kuba intambara yararaga iba kugeza mu gitondo mukamwara no hanze bamaraga gukubita papa bo bagahita bitahira bakamukura bakamunaga mu nzu bagahita bakenga ko babaga babona mama ntawe uhari bakitahira mu mago yabo noneho mama nawe yakumva bihosheje nta rusaku rukiriho akagaruka bukeya bwombe tukinjira mu nzu agahita akinga tukaryama uvuga ngo ubwo ibyo bibazo byose nabibayemo mbireba igihe kije kugera mama ananirwa kwihangana ananiwe kwihangana ku munota wa nyuma wo kugira ngo agende baraje bakubita papa hari ku mugoroba nka saa mbiri bamaje gukubita papa nuko noneho mama ahita anshyira imbere akubita mu mugongo murumuna wanjye turiruka tugiye hahandi yumva baje bakurikiranye bashakishaho yihishe arambwira ati ceceka mwana wanjye batatwica ndaceceka nari maze kumenya akenge noneho ubwo ijoro ryabaye nk'irijya kugeramo hagati arambwira ati mwana wanjye reka tuva aha ntabwo dusubira rero nuko baje bampiga bashobora kutwicana reka tujye ku baturanyi twambutse umukoko uhari turagenda ducumbika ahantu bitaga kwa Munyaneza turyamayo uracya mu gitondo mama afata umwanzuro ahita tujyana iwabo kubera ko yagiye ahetse murumuna wanjye amaze gukura nanjye nari maze kuba kana kamaze kumenya akenge yanshyize imbere aheka murumuna wanjye ariko ajyana indi nda ya gatatu twageze kwa nyogokuru naho dukubitwa n'ubuzima ubwo ni ukuvuga ko yari yahukanye se yari yahukanye ariko atari uko ashwanye na papa ari ukubera abana ubwo twaragiye tugeze kwa nyogokuru nta sogokuru wahabaga habaga nyogokuru noneho tubayo tumaze kubayo tugira nanone imihebereho itari myiza nabo bari bakennye noneho nahasanze twahasanze marume akaba ari umukinja yagiye ari umubazi akajya ajya kubaga ahantu bitaga imusambira kuko ubwo kwa nyogokuru hari ku kivumu cya mushina nyarenga noneho marume akajya kubaga yajya kubaga akazana inyama mu kabegete narabibonaga k'umuhondo akazishyira mu nzu noneho bagahita bigendera bamara kwigendera noneho hari abaturanyi kubera ko bari bakennye inzugi zabo ntabwo zari zifatitse abaturanyi bakaza bagasunika ku ugi nsigaye mu nzu ku mugoroba bambwiye ngo nindyame bagaterura za nyama bakazijyana baza nyogokuru yaza na marume bigaharirwa njyewe mama akabireba bakankubita ariko ntacyo yagombaga gukora bimaze kundenga agahinda kamaze kunyica nkajya nicara sinkarira nkigunga nkibaza iwacu nkibaza uko nari meze cyangwa se uko byari bimeze nkibaza ubuzima uko nzabaho bikancanga noneho igihe cyaje kugera mama arareba amaze kubyara undi wa gatatu kuko yajyanye inda abona ibibazo n'ibirebire kuko ubwo batwaraga izo nyama mbisi ntabwo haburaga inyama igihe cyageze noneho bakajya baza no kwaruriza iri mu nkono barazaga bagasunika ku ugi cyangwa se ku manywa bagiye mu mirimo n'igihe wasigaraga ku rugo umwana warushye asinzira ubusa njyewe nkagenda nkicara ahantu nkasinzira urumva n'udusazi tuba tugutumaho nahita mpirima aho ngezeho nkisinzirira bakajya mu nzu bakarura za nyama bagasigamo amagufa n'isosi nyogokuru yaza akaza ankubita bikaza kuri njye izi ntoki mureba hano inyuma ku ntuza hari udukwavu tugiye turiho n'iyi ngibi mubona aha ngaha
ibi bitoki byabaye bihiri gutya kubera inkoni yankubitaga intoki azirambitse ku giti ngiye kigenda gukubitaga ni nyogokuru none se yagukubitaga avuga ko rewa yizanyama iya hari yavugaga ko ari ngena ziri akambaza ngo zagiye he none ubukeye marume aza kubwira umukecuru atariko iwa burese tubanze turebe umwana wari inyama ntizimunukaho umwana wari inyama ntiyaba yazitayeho uyu mwana ashobora kubarengana gabanya kujya kubita uyu mwana numva nshimiye marume yamvugira sinongera gukubitwa none nkajya nkubitwa buhoro ariko uko bikene uko bwije abaturanye bakaza gutwara ibintu bigaharirwa ngiye nka kubitwa igihe kigeze babitwara gase bashingiye kuki babaga baje kubyijyana nyine kubyirira kuko bibaga izo nyama zihiye n'imbisi n'ese izo nyama zabaga zavuye ni ukuvuga ngo marume yari umubazi uko yajyaga kubaga yatahanaga inyama uko agiye kubaga agatahana inyama kandi yagendaga buri munsi bivuze ngo ntabwo mu rugo haburaga inyama nyine mu nkono cyangwa imbisi uko buri munsi yazanaga inyama zikurwaho n'izindi yego noneho igihe kigeze rero papa aza kuza kwa nyogokuru asanga uko nabaye asanze uko nabaye biramucanga ariko arangije aravuga ati nta kindi kintu nakora namwirutse inyuma ndavuga ni papa ntagushaka kunsiga kuko inkoni zarangije ntushaka kunsiga habayeho kundegageza ko abantu bakuru ndatuza papa amaze kugera iwe hashira igihe abahungu be baza kumushakira ngo umugore utabyara avuga ati reka tushakire umugore w'ingumba utabyara ntabwo dushaka abana benshi papa bamushakira umugore bose babwiwe n'iki ko ari ingumba ngo bari barababwiye ko atabyara yarashatse ahantu henshi atabyara avugaga mu rutoki noneho yari afite ikintu hano mu izo zikikira ugunyu bakita umwingo ariko akaba ari umumama mubi ufite ubugome n'umutima mubi cyane utabaho noneho amaze kumushaka igihe kimaze kugera mama nawe bimaze kumucanga ubuzima bumucanze urumva kwahukana n'abana batatu iwanyu ni ikibazo kitoroshye kandi ntabwo byari bitworoheye none igihe kigeze rero mama aza kudufata ambwira ati mwana wanjye ni wowe mukuru dore maze kubyara murumuna wanjye mumaze kuba batatu none murumuna wanyu nabyaye nta zina afite byuka ni wowe mukuru wite murumuna wawe numara kumwita hanyuma ndakubwira igikurikiraho se ndamenya nitane ko ntari nzi n'ibyari byo ati tiryubonye ndamwita sinibuka izina rya mwisi icyo gihe ariko twaje kurihindura tumaze kumenya ubwenge noneho arambwira ati rero mwana wanjye ni wowe mukuru jimbere tugende mbashyiri wanyu ntabwo hano nkishoboye kubarera urabona ko ubushobozi ntabwo ko kugira ngo bazabicishe inkoni mwana wanjye ijya imbere mbajyane twaraje tugeze mu rugo kwa data dusanga papa yazanye undi mugore mukubise amaso ubwo waburandya andebye byonyine numva ndashaka kwiruka ariko nihagararaho nari maze kugira imyaka 7 urumva muri iyo mibereho yose ntabwo ababyeyi bigeze badushyira mu ishuri na gato ari ngere na murumuna wanjye ntago twize hize murumuna wacu wa bucura kuko twe tumaze kumenya kenge tumushyira mu ishuri ngere na murumuna wanjye tubabwa ngo wipfurwa twapfuye wowe jya kwiga vuga ngo twaraje tugeze aho tumaze kuhaba nyine igihe kigeze mama nyine yahise yigendera turahaguma muka data akitubona ntago yigeze twishimira na rimwe nibura ngo areke icyumweru gishira twakire nk'abashyitsi yatangiye kutureba ijisho ribi ya kutubwira amagambo mabi tangira kutucyurira ibintu byinshi nubwo wacu hari hakenye barabakene ariko isambu yaho ntabwo yaburagamo ibijumba n'imyumbati ariko nubwo ibyo byose byabaga bihari nta kintu byatumariraga kubera ko ntabwo yatumaga tubirye mu gihe abandi babyeyi barurira abana ku isahane twebwe yafataga ikijumba kimwe akagicamo kabiri akatunagira muri mironko iriya mironko nyine iriya ipima imyaka ipima ibishyimbo cyangwa se indi myaka nimwe yaduheraga noneho uko abandi kandi akaba ari ikijumba kimwe umwe akarya igice kimwe n'undi kindi nkajya ndumaho nkabwira murumuna wanjye ni dore ko ndiye nawe ati dore ko ndiye ntawacuraga undi nuko twari tumeze twabayeho mu buzima bubabaje kandi bukakaye ntabwo wabyemera wowe ntiwanabyumva ntiwabishyikira kereka uwabyibone nyirizina ubwo igihe kigeze ubwo abandi bashyiraga ababyeyi bashyira utuboga ku gasahane we yafataga kari agakombe nabonaga ari agakombe kameze nka ko mbona kajya kavamo saradini ubu niko yadushyiriragamo utuboga akatunagira nk'unagira imbwa yamara kutunagira nkaho nta kiyikwa duhaye ngahutaho ubwo ni muka data uwo nguwo yambwira murumuna wanjye nti dore akonyweye singucuze muvandimwe nawe ati dore nanjye akonyweye singucuze muvandimwe twarangiza urumva kurya intariye twaryaga tutariye nyine akatubwira ati siko nagera aha ngaha mbabone ryira mu gikombe nuko gahunda yari imeze
papa yari umuntu wibera mu kabari nyine wikundiraga inzoga ariko agakorera urugo rwe ariko agakunda no kwibera mu kabari none igihe kigeze none se umwabigiraga ibanga ntimubwire papa wanyu uko mutarya twaracecekaga kugira ngo ataza kutwica yabaga yababujije abaga ari mu bivuga ndabakubye yego papa yari umuntu washakaga amafaranga agakunda nawe ikintu kitwa inyama agahaha inyama nkaho yaduhaye inyama wa mama ngo turye akatunagira amagufa nkunagira imbwa akatubwira ati kandi siko nagera hangaha singira umwana mbona hangaha mu rurugo mwese akigera hano muhite murengera hiryiriye twari tubizi ko papa yageze mu rugo zita tujya mu gikombe nuko byari bimeze tugahita tujyanana mu rumuna wanjye noneho igihe kigeze abona hari kuduhima gutyo nari ntangiye kumera umusatsi ujya kuba umutuku byimba amatama nk'umuntu byibushye kandi ari nabonaga ari shorokoro mbese uko nabibonaga none muri umuntu wanjye ko yari munini we yaragiye agaragaza nkaho ari shoro arabyimba rwose agaraga ntago nabona ukuntu bisobanura noneho abantu bakajya batunyuraho bakabireba ubundi akatwirukankana ku musozi adutuka ibitutsi by'urukoza soni kuri mama bya bitutsi by'inyandagazi nta wari ufite kumusubiza tugaceceka twari twararumye igihwa kuko twe tuzi kubumbuye umuntu ukabwira papa ngo gutya yahita kwica agiye tugaceceka igihe kigeze rero noneho mukadatu uwo nguwo aza ku hari habaye umunsi mukuru aza guteka ibyo kurya byiza urumva ku munsi mukuru amajije kubiteka abiteka njye na murumuna wanjye twagiye gusenga uko nari maze guca kenge noneho igihe kigeze turaza dusanga yatetse ibiryo yabimazaho arangije atubwira ngo nigifata inkono gishyira ibishyimbo ku ziko nikojeje mu gikoni ibirayi nahasize mbura nabihari n'ibindi biryo byose narinzi bahashye nabihari ndavuga ati ese ubu ndateka ne kandi nifitiye inzara yaramvudukanye na murumuna wanjye yararwaye malariya icyo gihe murumuna wanjye akira ati wampe inzoga we ntimu izina rya Yesu urarikira inzoga gute ati wenda ndarwaye numva nshaka inzoga muri kwa kundi turi kwigana na murumuna wanjye yaratuvudukanye njye ndiruka ndamucika maje kumucika ndagenda nicara hano ku gakingo kari kariho vetiveri majije kukicaraho yaje bwombe kuko yabonaga namucitse atankoreye icyo agomba kunkorera yaje bwombe gake nagiye kumva numva yantikuye ikintu akubita inyuma mu mugongo mu ruhekero narahanutse ngwa muri wa mukingo hasi sangamo ibuye ririmo nkubita hagatuza nacecekeyeyo cecekera kuko ntago nafite kuvugana imvune yabanikira vuba ubwo igihe cyarageze ndeguka gakeya noneho maze kweguka gakeya habaho ku nkanda ntabwo kera abantu bihutiraga kuvuza abantu cyane habaho ku nkanda igihe kigeze imvune y'umwana ikira vuba ndakira ariko n'ubu ngubu tuvugana sinshobora guheka umwana ngo nikorere ikintu kuko iyo mvune igigaruka iyo habayeho umurimo wo kumvuna mpita mbyumva ibyo amaze kubikora byagenze gute wabonaga atarafite gahunda yo kukwica ubwo yari afite gahunda yo kunyica yo kutwica ubundi ubwo ntago naraye aho musaza wanjye yari atarapfa yahise aza aramukambana amaze kumukambana aravuga ati ngiye kureba papa ngiye kureba papa ku muhanda ngiye kureba musaza mubwire ibintu ukoze umunsi ntabwo ugomba kurara ubwo igihe cyarageze aragenda nyine ajya kumureba umugore abona ko byakomeye noneho ibye bigiye kujya ahagaragara twarabicecetse ariko noneho biza kujya ahagaragara kubera iyo mpamvu ubwo ni ukuvuga ngo papa we yabonye bimeze gutyo atunda amabuye yose yo mu rutoki araza yarunda mu rugo arangije afata niba ari akarasoro njye nari nigendeye nicariye mu matete namwihishe ngo atanyica ariko ibyo yakoraga hari murumuna wanjye wabirebaga n'undi mwana wa mukuru wanjye arangije afata akantu arima ku nzu havaho icyondo papa yarahageze atangiye kuvuga aravuga ati uriya mwana we yarananiye reba amabuye yose yarunze ahangaha mu rugo arinjye atera ati ikimenyimenya atereba ukuntu yanahomoye atahahomotse ari amabuye ari intosho yohereza nizo zahahomoye papa arangije ati uyu mwana ndusha imbaraga henganze ndebe yafashe ibuye rimwe muri ayo arikaraga arikubita ku nzu habe na kondo namba kavuyeho ati wa mugore we wajya ureka kubeshya uyu mwana ndusha imbaraga ubwo icyo mba ndagisimbutse mbabijyamo kuba bijyamo ibyo simbizi nyine gusa muri iyo minsi byarangiye atongeye kunkubita urumva mu basaza banjye nubwo tutari tuve rimwe kuri mama ariko nabo babonye ko ibintu birenze habaho kumwiyama noneho igihe kigeze rero nagize ibibazo bya mukadata ngira n'ibibazo by'umuntu nanone
wangiriye nabo mugizi wa nabi nari umwana urumva nari maze kugira imyaka 8 ntarigeze njya mu ishuri nk'abandi nta burenganzira nahawe kubera guhora tumeze gutyo noneho yadufinhora n'umugizi wa nabi yari hafi muri famiye ariko nta urebye ntago hari hafi cyane noneho akaba yarashatse abyara umwana wa mbere ntigeze amwonsa yahise arwara amaberewe arangije yakundaga kujya mu bapfumu abapfumu baza kumubwira yuko kugira ngo azakira ayo mabere azayikurira mu mwana utaramera amabere w'umukobwa azagira ute ko ari uko azayikurira mu mwana w'umukobwa utaramera amabere ubwo ibyo bishatse kuvuga iki kuyikurira mu muntu ni bicyo bwo hari ukuntu abantu bikura ibintu urugero akajya nko kwivuza wenda n'amahumane bakamubwira bati kugira ngo aya mahumane yakire nuko uzajya mu mayira abiri ukisigira mu muti ukahavuka agenda uzahanyura ni uzatwara ayo mahumane wo gakira yaraje rero arampamagaranza mu rugo maze kuza mu rugo arambwira ati ndashaka kukwambika agasengeri keza kari ahangaha wabibwirwaga n'uwo mugore n'uwo mama ndashaka kukakwambika noneho ndebe ko kagukwira nka kwihere eh mbonye nanjye aragatuka numva ndishimye cyane umwana wabaye mu buzima bubi umweretse akantu arishima cyane nanjye nza wese aranyambika ari kanyambika harimo ibikoko by'ibisebe kuko yashyize muri bwa bubere bwanjye burimo gushaka kubyimba byimba ngo buze numva birampanzemo arangije arawunyambika amaje kuwunyambika arangije ajya inyuma yanjye sinza amagambo yavuze nari nkiri umwana ibyo sinari mbyitayeho ntabwo nzi ko ari ubugome amvugira amagambo inyuma arangije ngo yewe ngo ntabwo kagukwiriye gakuremo mama nzakugurira kandi keza nta kibazo urumva ntabwo nari nzi ibyo arimo kunkorera arongera kagasengera gakuramo aragenda ajya kukabika arambwira ngo ahagendere ariko ibyo yabikoraga agendeye ku nama umupfumu ubwo yari yaramuhaye naje kubimenya nyuma ko ari inama y'umupfumu kuko mbere ntabwo nari mbizi sinari nzi ibyo aribyo nabimenye nyuma aho ntangiye gusenga ntangiye kumva imvugo y'imana noneho arangije arambwira ngo gendere cyangwa ahagendere ndazamuka nzamuka mpamije ariko ntazi ibyo aribyo ngeze mu rugo ngeze mu rugo nkora imirimo nyine bisanzwe ndangije haza kuza umuntu w'umukecuru nyuma ariko bukeye arambwira ati muzehe uyu mwana wamumpaye ko mbona afite nkamwijyanira papa aramubwira ati ngaho umujyane nta kibazo naragiye umukecuru yitwaga Marita ntago akiriho nari mufitanye isano se nta sano yari umuturanyi gusa hakurya yarakujyanye ngo ubigende gute yaragiye yaranjyanye kugira ngo ajye kunyifashiriza ndere ajya ntuma bitewe n'ubuzima nawe yabonaga mbamo kuko abaturanyi bari bamaze kubona ubuzima turimo kuko iyo twirukanaga ku musozi n'umuhini usekura hari abantu benshi babibonaga ariko wenda tutaragira aho ngaho warugeze dusa nkaho dusubira inyuma gatoya muri ubwo buzima bwo kurerwa na mukaso ni ikihe kintu kidasanzwe mukaso yabaragukoreye na n'uyu munsi wari utekereza ukumva kiragarutse mu bitekerezo byawe ikintu kidasanzwe kibi yabaragukoreye uhora utekereza ikintu kidasanzwe kibi yankoreye nuko yanyicishijwe inzara akangerekeraho n'inkoni ibyo bintu iyo mbyibutse umutima wanjye igihe cyose numva hajemo igikomere yego ubwo rero ni ukuvuga ngo umukecuru aranjyanye yari umwadeperi atangira kunyisha gusenga wacu n'abanyagaturika atangira kunyisha gusenga noneho haza kubaho umwuzukuru we aza gutwara inda ngo ayitwara undi mwana afite atarahaguka akiri muto araza nawe aramunsaba bampererekanya gutyo aramumpanjyayo njyayo ariko natangiye kumva mu gatuza hatameze neza kuko utubere twari dutangiye kujya tubyimbabyimba dushaka kumera ngezeyo namaze y'umwaka n'amezi 5 baba baje kutubwira ati mukaso yapfuye ni ukujya gutabara noneho ubwo twese dutabara turaza dutabaye urumva ntabwo nasubiye kuba mu gasozi nahise ngumaho nari maze kuba agakobwa k'ingimbu nyine kamaze gushaka kugimbuka noneho amabere nyirizina gupfundura amabere nayapfunduye ndaho ngaho kuwo muzukuru uwo mukecuru amabere yameze yose yararwaye yameze yose ariho ibisebe ahita atangira gutemba mu gasozi ntinya kubivuga kuko atari iwacu aho dutabariye nyine tugiye gushyingura mukadatu wo ngeze mu rugo nza kubwira papa ntariko mfite ikibazo ndwaye ibere iryabanje nyirizina n'irindyo ryari babaye cyane aha hariho udusebe dukeya kuko iryafashwe mbere n'iri aha hari udusebe duke
kuvuga ngo ubwo igihe cyarageze maze kubwira papa nti ariko n'indwara ibere n'inshora kuba ndwara mbere ndumva ndwara ibere riranje birangira bityo ko papa naramutinyaga nyine umuntu w'umukobwa ntago yisanzura kuri papa we cyane uretse kuba ngo ubuhaje iterambere nsigaye mbona aribo bisanzura kuri ba papa wabo kurusha ba mama babo ariko kera twebwe abana batinyaga basi ahubwo bakavugirwa na ba mama wabo nge sinari mfite mama uri bumvugire namubwiye gutyo ndabirekera ndabirwara imyaka itatu yose nta muti nta kinini nta kintu kimfasha nibura ngo kinyomorere ibyo bisebe naracecetse nagiye gufatiranga muntu ndwaye ayo mabere ariko nka ceceka nkanga kwitaranga nka kugira umuntu mbibwira mu myaka itatu ya mbere narakubititse na urabyumva noneho mu mwaka wa kane nibwo noneho natangiye kumva ngiye gupfa ngeze ku munota wa nyuma gupfa none se ntago wabibwiraga n'abakobwa bagenzi bawe wenda mwabaga nagiraga isoni naracecekaga umuntu arabibwiye ni papa wenyine nawe ntiyabyitaho umuntu nasigaye byakuryaga ntago wenda papa yabivumburaga akaba yakubuza ikiri kukuriza byagameze bite iwacu habaga inzu y'abana ba twari dufite inzu turyamamo abana n'ababyeyi bakagira ahantu baryama vuga ngo rero ntago byarandyaga nkihangana natinyaga papa nkihangana nkaceceka nyine ariko akabona narahindutse kajya mbaza kutajya wishima ntago njya nishima nyine ntago njya nishima noneho igihe kigeze muri uwo mwaka wa kane nibwo numvise ngeze ku munota wa nyuma noneho wo gupfa ndangije mbwira papa ndabona n'ubundi ngiye gupfa ni hahandi njyewe ndwaye amabere dore ukuntu nabaye nakuyeho umusaza ahita agira ubwoba ibi bintu bimaze igihe kingana iki kuva nabikubwira ntabwo wabyitayeho nyine ni uko byagenze yahise akora gahunda yo kujya kumvuza njyana ku bitaro i Kayenzi baramvura nyine bampa ibinini babona nta kigenda bampa transfer ngira uri ngeze ururi baramvura nabo kandi ruri baragerageza byanga gukira noneho mvuye ruri noneho bahita banjyana ahantu bita ikabwayi bampa transfer yo ku gikabwayi byari bimaze kuba mu mwaka hari muri 98 ubwo hari 98 ntambara yararangiye nyine yamaze kuba muri 98 98 noneho ubwo ngeze ikabwayi bakora uko bashoboye kose bantera inshinge bampa ibinini bakabona ntibikira bakora ubushakashatsi bwo kureba ikintu gituma aya mabere adakira bancisha mu cyuma ngire ngo noneho arangije dogiteri arambwira arwaye kanseri ngo nituma amabere yawe adakira ndamubaza atese dogiteri ubwo se nzakira cyangwa nzapfa arangije arambwira ati rero tugiye kuzakorera ikintu kimeze gutya tugiye kukubaga ibere rimwe kuko iry'ibumoso niryo ririmo kanseri kugira ngo ritazanduza n'iry'iburyo ejo aravuga ati rero muga n'ubundi kanseri yageze mu mubiri ntivamo ntabwo nagukundira ko mbaga ibere rimwe musigarana irindi bere rimwe naca he n'ubundi ni mu nyihorere uko biri kose nzapfana aya mabere yanjye yose arabira ariko sinajya mbona ahantu nyura mfite ibere rimwe nkabona barashaka kuba bahita bakora gahunda yo kugira ngo bamfashe nahise nsohoka mu ivuriro ndiruka ndagenda mfata kaburimbo ncaho uwo twari kumwe yaje ankurikiye ati mbabarira imodoka itakugonga twaraje ndavuga nti mbabarira reka dutega dutahe nzabitekerezaho naraje hari umwarimu witwa Dativa yavukaga iwacu ariko yarashatse igitarama aza kuva igitarama azaje kunsaba iwacu arangije mubwira ko ndwaye abwira iwacu ati uyu mwana ni mumpe njye kumuvuza mushobora kuba mwaramuvuje nabi agiye kumvuza muri prive naho igitarama nanone twavagaho twivuza ataha igahogo noneho agiye kumvuza igitarama arangije muri prive dogiteri wa prive nawe ambwira kimwe na bya bindi wa wundi wikabwayi ku bitaro bikuru nawe yambwiye ambwira ko icyabakiza ni ukuribaga kandi koko iri bere ry'ibumoso ryari ribyimbye cyane kurusha iry'iburyo nibaza ukuntu bazanca ibere nkasigarana ibere rimwe we nkumva iki gisebe cyo kugenda mu muhanda nkumva mbese nawe nahabayeho kumutoroka kandi ibyo yabivuze amaze kuntera inshinge 19 amatako yarabyimbye ntacyo byatanze ubwo naratashye kwaratashye ndamubwira nti mwari namwitaga mwarimu ingenda atashye iwacu nzaba ngaruka kuko numva ameze nabi naratashye ngeze mu rugo umusaza arangije arambwira ati yewe
ati birashoboka ko ibi bintu bishobora kuba ari amahumane kuva abaganga bose barananiwe reka nkujyane mu giturage twaragiye na papa tujyana ku muntu w'umukecuru umuruheka ngira ngo umukecuru arimo umuti wo kunywa n'uwo gusigaho aturamburira akarago twicaraho yinjira mu cyumba aragenda noneho afata ingegene z'ibiti arangije ebyiri araza arazimbwira tire wa mwana we zinge tutu uyu muti uzajya uwambara mu mwenda mu mufuka umwenda utava ku mubiri wawe cyangwa se uzododere mu ikariso itagiva ku mubiri wawe nuko bizagenda uyu muti ni uzakuvura akimara kubimbwira kuba ko twakundaga kwiga ishuri ry'icyumweru nemaze no kujya muri korali ibintu naramaze kumenya ubwenge bw'inzira y'Imana bavuga ni ibisi byanjye bajya batubwira ngo ni inzaratsi ntago ibi bintu nabyemera ntibatubwiye ko inzaratsi aba ari ibintu by'ibiti badodera mu myenda bakabyambara ntago nshobora kubyemera mukecuru nzi kumpa umuti wo kunywa cyangwa gusigaho none ubwo ari sigarana inzaratsi zawe ariko ubwo abagufite ububabare bungana iki amabere arababaza buriya ababyeyi baba bari kunyumva bo hari uwigeze arwara ibere yahita yumva ububabare nagize nari mfite ububabare butoroshye kuko nemaze gufatwa n'inyuma iyi ngiyi ntakibasha kugenda neza nsigaye ngenda ntanyeganyega ni ukuvuga ngo ubwo umusaza amaze kumusigara nkurikiye arambaza ati ku mwana wanjye waretse bakakuvura bite bimeze biti naramubwiye nti oya papa ntago nagukundira icyo wakora icyo ari cyo cyose namaze kumenya Imana ntago najya gusenga Imana ebyiri biriya nibyo bita impigi singiye gukeza abami babiri ndagiye papa ndeka hahirwa bapfa bapfira mu mwami umwuka nawe ngo ye baruhuka imiruho n'imihate kuko imirimo yabo izagenda bakurikiye ako kanya muri iyo minsi ibaherekeje muri iyo minsi nese mfashwa n'ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi 37 ryaramfashije muri iyo minsi Imana yongera kumpa ijambo riboneka muri Yesaya 41 naryo riramfasha Imana yongera kumpa ijambo riri muri Yesaya muri 60 kandi nkiri umukobwa ayo magambo akunda aramfasha noneho ubwo nkitandukana na papa namubwiye amagambo ayo ndaje narambwira nti abadogiteri bose bagerageje kumvura byarabananiye ntabwo uriya mukecuru ariwe wanshobora ngiye gushaka umukuru w'abadogiteri nzagaruka nkubwira ko yankijije cyangwa nawe yananiwe ntingiye kwa dogiteri mukuru umukuru w'abadogiteri atese n'uwuhe niyo nti kwa mana isumba byose iyi yampaye amabere niho ngiye kwivuza nzagaruka nkubwira naragiye mpita njye hano igikuru buye ku rusengero rwa Methodiste urufunguzantu rwabagana ari impazi naragiye ndakingura ndamburamo ibirago nkuramo imyenda yose hejuru gukuramo rero mbabwire ko hari uguhotorora imyenda nyine muri bya bisebe by'amabere ikamodoka nka kwa kundi begura igipfuko kwa muganga nuko byari bimeze nabikuyemo mbirambika ha ndaryama maze kuryama ndyama ndeba hejuru mfata kuri ya mabere n'Imana ijambo ryawe ryarambwiye ngo niki ntagukoreye mwana w'umuntu shinga urubanza tuburane none njyewe nzanywe n'ikibazo warandemye undema neza rwose ariko mu ngingo wandemye waremye kubera iki ari mu rugingo rwaboze ukicecekera amana kubera iki wampaye amabere ameze gutya wabitewe n'ikimana kubera iki wampaye amabere aboze wabitewe n'iki kuki abantu bakora ibyaha bitandukanye hari ndaya n'abarozi n'abakora ibindi bitandukanye ari n'abarara babyina kadirake bageretseho n'ibyaha bafite amabere mazima njyewe kwinariye nkaba narakwihebeye ukaba warampembye kubara amabere aya mabere wayamperaga iki ameze gutya ubwo Imana ntago yatinze yahise ntumaho umuhanuzi yaraturutse ku rushashi abahanuzi bari ingumi ubu ngubu abahanuzi basigaye baboneka ahantu hose wabona rwose wabo ahubwo kandi agiye ubona umuhanuzi ariko icyo gihe bari ingume araza ati Imana ikuntumyeho yari umuntu w'umugabo arakomanga yirinda mu kingura arambwira ati Imana ikuntumyeho arambwira ati rero ati hari ikibazo ngo umaze iminsi ubaza Imana ati Imana irambwiye ngo uburwayi bwawe bwakuzengereje Imana igiye kuza kubugukiza ati Imana yambwiye ngo tuze umutima kuniha kawe no gutaka kwawe byageze kwa witeka Imana we no kugukiza ati ubundi ibintu bigendanye na kanseri ntahubwo igiye kunyica ati Imana yampagurukije imbwira ko ije kugukiza kanseri ubwo ndatuza amasaha y'amasaha 8 abarageze korarije kurepeta nahise nambara vuba vuba nditunganya kugira ngo bataza kumenya ko niriwe aho ngaho ndaje nicara neza nk'umuririmbyi nyine utegereje
abandi baririmbye kugira ngo turepetane no umuntu w'Imana barahagumye noneho haza nundi muntu w'Imana w'umumama nawe wari umuhanuzi turarepeta turarangiza turangije uwo muntu aravuga ati icyo twabakobwa bose ndabashaka hano ati umukobwa urwaye amabere hano nindi ndaceceka umukobwa urwaye amabere hano muri mwe nindi ndaceceka numvaga mfite isoni noneho arangije aravuga ati yewe ati niko wekana ati bite n'amabere yawe newe ni yaranyishe ati sigye navugiye ubwo nyine nuko ni nuko arangije ajya mu mwuka imana irategeka abakobwa bose ko nta numwe uri butahe bari bundarira mu butayu bandirira twaramanutse tujyana muri nyakavugo n'ahantu mu kigugu twinjiyemo kuko twinjiragamo twubitseme inda ndagenda nkigeramo nibwo namenye neza uburwayi ndwaye ko naburozwe ubundi mbere sinarimbize imana yahise isasanura ibyanjye muri ubwo buvumo imbwira ukuntu narozwe imbwira umuntu wandoze imbwira ukuntu impe kimenyetso cy'umwenda yangeze impe kimenyetso ko yigeze no kuza mu rugo agasanga ndi kubohera umusambi mu nzu iparase ariko itarobetse noneho iyi imana rero izi kuri umunyamabanga ikumenera amabanga yizi kutazabasha kubika ibanga nta kintu yakubwira imana yaratinyutse ariko kuko yari iziko nacecetse byinshi n'ubundi n'ibindi nshoboye kuzabiceceka nsanga n'umuntu wa hafi kandi twegeranye noneho ariko irambwira iti manuwe no kugutabara iki gihe nicyo cyo gukira kwawe uyu mwaka ni wowe gutabarwa kwawe ndagutabaye humura ntuzicwa na kanseri manuwe no kugukiza kanseri nta wundi muganga uzongera kugukoraho kwizera kwawe nabibonye nakubonye kubwo kwizera kwawe ngukijije kanseri ubwo nahise mu gitondo cyaho imana yantegetse amasengesho y'iminsi ibiri ndagenda ndayakora nyarangije ntegeka yitatu ndagenda nyakora mvuye muri amasengesho y'iminsi itatu ariko yari yambwiye ndaho mu kigugu ita umuntu wagukoreye ibi ngibi kubera ko nagiye ngukiza ukongera akongeramo ndamwimuye ntabwo uzongera kumubona ukundi nkimara kugukiza ntuzongera kumubona ukundi noneho ndagije yitatu naraje nsanga ngeze mu rugo barambwira ngo kanaka yarwaye bamuhetse bamujyanye mu bitaro yari afite uburwayi bwe yibanira bw'ubwandu ariko ngo hari hajeho icyuririzi barambwira ati nta kundi niwe ugere kumurwaza niwe mukobwa uri niwe ugomba kujya kumurwaza nafashe igihe cyo kujya kumurwaza ngiye kumurwaza ujya kurwaza uwo wandogaga kuko imana ikimara kubimbwira nabigize ibanga navuze ati ibintu bihingukirije iwacu papa yasara yakwihimura nawe yaca hagacaha ibibazo bikaba ibibazo kandi icecekera imana ikizima nuko yambwiye kuzankiza ubwo naragenjya kumurwaza umuntu we yabaye umugome n'ubundi arinda apfa agifite ubugome hari abapfa barihannye ariko we ngira ngo yapfuye atarihannye kuko yarambwiye maze kujya kumurwaza ngo nimujyane hanze mujyana hanze uko umuntu akamufasha akaboko we yazanye ya nkokora ati kura muri ya mabere agiti kura muri ya mabere yakubise kuri rimwe nabaye nk'ufashwe n'amashanyarazi narahanutse nikubita hasi nawe agwa hariya abanyabitarati bigenze bite nubwo nti mbwa yisabe mu gatuza arantonetse nimumbare mu mujyane kuri tuwarete mumungarurire noneho mu munsubirize ku gitanda baramfasha abanyabitaro n'abana beza cyane abarwaza baramfasha barabinkorera nahise mfata agashakoshi kanjye ndamanuka njya mu rugo mbwira papa nti pa wa muntu nari ndwaje arantonetse dore ukuntu nabaye ntabwo nshobora kumurwaza bashaka undi ujya kumurwaza afite abavandimwe benshi bamushake bajye kumurwaza nahise manuka njya gukora amasengesho y'iminsi ibiri nyarangije imana integeka y'irindwi noneho irindwi ndagenda ndayikora nkimara kuyisoza irambwira ngo subira mu y'ibiri umunsi wa kabiri ukimara kuwusoza uzabona ukuboko kwanjye naragiye y'ibiri nanone njya kuyakorera kwa Yohana ikayonza nyashoje mu gitondo ntashye ngeze mu nzira nkumva umuntu wese arimo kumbaza ngo iryo tabaro ryiwanyurira baryarize ntago mbizi iyo tabaro ryiwanyurira baryari ntago mbizi ati sinago uzi ko kanaka wanyu yapfuye nabyo nari nzi ntabwo nari ndi mu rugo nageze mu rwambwira ati kanaka nyine wacu yapfuye ubwo wapfuye n'umwe wakorogaga yee n'uwandogaga umwe imana akubwiraga ngo izamwimura igiye kumwimura nagira ngo azajya gutura ahantu naho ni ukuva ku isi kugira ngo nyine nuko noneho ubwo yarapfuye tuve nanjye ndatabara kuko nari nzi ko imana yavuganye nanjye kandi ndatabara nanjye tukimara kumurenza ahitaka gutya ntabwo nongeye kumva uburibwe nta n'imisonga nongeye kumva na mike natashye nseka ngenda nk'abandi nk'uko bagenda
ngeze mu rugo nibwo nabwiye papa ntari kuziko imana yarambwiye kuriya mu mama ariyo wandoza amabere ni koko nabyemeye ikimenyetso twavuye kumuhamba ngahita numva imisonga yose irashize rero imana ukuntu yankije kanseri nayo masengesho yose numviye umwuka imana integeze ibyo ngomba gukora ndabikora mbirangije imana inkiza kanseri ko ari yambwa ngo nta wundi muganga uzongera kukuvura ninge uje kukwivurira kanseri kira gutyo imana inkiza gutyo ngira ikibazo ndese imana ko ndeba narwaye amabere ubuzima bwanjye buzaba gute umva nta muhungu ucaka kuvugana nawe nari maze kugira imyaka 18 na 19 umva nta muhungu ucaka kuvugana nawe umuhungu yamvugisha nkumva sinshaka kuvugana n'umuhungu ari wese ko navuga ati azamvugisha ibyo kubana ntazonsa bose akareka azansereze ngo sinonsa ndangije imana irambira nagiye gusengera ahantu imana yangije ambwira ngo umva mwana wanjye nakubwiye ko nzakugirira neza nubwo wababaye uri umwana ariko amasaziro yawe azaba meza nzakugirira neza dore nzagukoresha imirimo y'ubutwari uzaba umuvugabutumwa uzaba umuhanzi ku giti cyawe uzaba wo kuntambira nka Dawidi imitima ya benshi izabahuka ku bwawe wikwiheba ufite ikibazo cy'uko utazashaka ngo ubyare njyewe nguhaye gushaka nguhaye kubaka nguhaye umugabo ndakubakiye nguhaye kubyara nguhaye no konsa nakubwiye ko ngukijije kanseri ibya kanseri narabigukijije ibibazo byose byo ku mabere yawe narabikemuye nta kibazo na kimwe uzahura nacyo mwana wanjye ngiye kuguha umugabo ko ndi nkiri umwana imana yangije yambwiye ati ngiye kuguha umugabo dore ikimenyetso cy'umugabo ngiye kuguha azaza ari umusore w'imibiri yombi afite inyinya yo hejuru ufite iyo hasi azaza yambutse imigezi itatu niwe mugabo ngiye kuguha ntabwo azaba akijijwe ariko muzabana uzamugiriraho umugisha nawe azakugiraho umugisha nzaguha kubyara hungu na kobwa nzakubanza umuhungu w'agakara utabyibushye ninjye Uwiteka ubivuze ndabisinyiye nicaye mu biro byanjye ndabisinyiye cyuri ibyo kunono natangiye kurambagiza bavuga tubite kubwa nyemereye okay nta kibazo ariko muri iyo myaka yose gato nari nsimbutse muri iyo myaka yose ntago nari narigeze njya mu ishuri muri uko kugeragezwa no mukwa gusenga nayo masengesho yose ninjoro abandi bararyamaganye nkajya mu iyerekwa ry'ishuri hakaza marayika umeze ukuntu nkabona igikuta nkabona ikibaho kiri ku gikuta nkabona arandika natangiye kwiga imibare nigishwa na marayika akandika gashorana kageza hariya akongera akandika imirongo ibiri ngamwe ngo iri ni rimwe iki ni kabiri aka ni gatatu aka ni kane akageza kuri 20 agaparika ngaho andika munsi yaha nkafata ikaramu agahita amperereza ikaramu nkandika nkabona wa muntu ageze gutya nkahita nongera nkamubura ngo nkaba ndakangutse imibare nyivaho atangira kunyigisha inyuguti atangira kwinjisha inyuguti nkazandika akambwira ati iyi ni a iyi ni u ngaho andika munsi noneho nkandika ya mayerekwa ya ninjoro uko nanditse za nyuguti na ya mibare ngeze kubihekane bikajya bigaruka ku manywa twicaranye nk'uko bikagaruka muri taburo y'ubwonko bwanjye byagaruka nkita mfata urupapuro nkabyandika uko naraye mbyiga nkahereza nk'umuntu nti ibi bintu ni ibiki we sisi ndeba ari imibare wanditse ahangaha sindeba ari ijambo wanditse ataha wanditse ngo imana ni nzi za ye ni sawa nti n'undi niko naraye mbyiga nako byaje mu mutwe wanjye kugira ngo menye neza ko ibyo ndimo kwiga koko ari by'abandi biga ubwo ndakomeza ngera kubihekane noneho nta bibiliya nagiraga ko sinenzi gusoma muri iyo myaka 18 na 19 nibwo imana yatangiye kuvuga ngo fata bibiliya usome wa musore waje kubana nanjye ngo yari yararyamye nawe ararota ngo umuntu amubwiye ngo njye kuguha umukobwa ukijijwe ibyo gusa noneho kwa kundi abasheri bakundana ntabwo ndakundaga kwicarana n'abahungu ngo babe bajya kumpa amafanta cyane ibiki ibyo nabyangaga kubi kuko nashatse ndi umukobwa pe nashyingiwe ndi umukobwa nta bintu byinshi noneho arambwira ati wifuza iki nkugurira kukugurira fanta ukabyanga nkugurira dusohoke tutembere ukabyanga nkukorera iki nguhiye impano wumva ushaka ni impano ya bibiliya niyo nabuze arangije arayimpa amajije kuyimpa nkajya numva ijwi rimbwira ngo soma ahangaha nkaharambura ngasoma ibyo nsoma kandi nkahita mbyumva noneho ngahereza n'undi muntu nti iri jambo ryitwa ngo iki agasoma bya bindi nsomye oke imana ishimwe ariko nkibaza umuntu unyigisha uwo ari we akancanga nkibaza umuntu urimo kumpa amasomo uwo ari we
Imana nibwo yaje kumbwira nyuma ngumva mwana wanjye nakubwiye yuko nzakugirira neza kandi uzaba umukozi wanjye ntago uzankorera urinjije utazi gusoma ubwenge bwose bubaho ninge ubutanga bari yabose ubona bamenuje ninge wabahaye nawe nguhaye ubwenge nguhaye gusoma nguhaye kwandika akira gusoma nindi muzashaka nzaze kwigisha haleluya amen njya mu mwuka ndangije ntangira kujya nsoma ijambo ntangira kujya mfashwa ntangira noneho nange kujya ntangira kubwiriza abantu nkoresheje rya jambo nta mwarimu n'umwe wanyigishije nta n'umwaka wa mbere nigeze ninjiramo izi saha icyo wasoma na gisoma cyongereza nicyo ntamenya kuko mu kigero cyacu n'ubundi cyongereza ntibakize igifaransa harako wazana gafaransa karinganiye nange tukagendanamo haleluya mwijuru hari imana itanga ubwenge mwijuru hari imana ikiza kanseri hari imana itanga ubwenge mwijuru hari imana ikora ibirenze uko umwana w'umuntu we yabyumva rero nagira ngo mbabwire ngo ukuntu nakije nakize kanseri nuko imana yankije kanseri ukuntu naje kumenya gusoma nuko imana yanyigishije kandi nigishijwe n'imana nigishijwe na marayika nigiye kubirenge byisumba byose nuko imana yangenjeje kubigendanye n'imyubakire imana yari yarambwiye iti nzaguha urugo rwiza kandi mwana wanjye ntago nzakubabaza cyane ariko ntago nzakuraho kugerageza uzageragezwa ariko nzajya mbana nawe ntabaza nzagutabara nunyegera nzakwegera ariko nuntu nange nzakureka irangije irambwira twenda gukora ubukwe irambwira ngo umwana wanjye umva neza ngiye kugukorera ubukwe bwiza ariko usengera umugabo wawe usengera umuryango ugiye kujyamo usengera umusozi ugiye kujyaho ntago ari byiza ndavuga nti Imana ntago nkigiyeyo Imana yambwira ngo ugenda kandi nzagukoresha iby'ubutwari kuri uriya musozi ntabaza nzagutabara narahageze ntangira ishuri noneho ry'ubuzima mpera kuri zero umva mpera kuri zero nta kintu cyo kurya nta kintu dufite nta kintu namusanganye ikintu kitwa noneho inzara rero kiza kunkubita mpura n'ikintu kitwa inzara tugatungwa no kwa mabukwe mabukwe ageze abantu bararambirwa noneho umutware wanjye arantu yagiye agiye kwaka iyo imyumbati y'ubugari bankorera agashya ariko bansunikira ku mana batuma nongera ibihe byo gusenga umuntu umwe muri urwo rugo aramucunaguza amubwira mbese avayo amubwira yashaka yose iva inyuma arangije umugabo rero umuntu w'inzara niyo wamukubita aravuga tunyica ariko ndye arangije aterura twa twumbati bamuhaye muri mirongo aratumpereza nari ndiyo nanjye ngo ni ntujyane nibutse ko nigeze gusoma ijambo mu bigani ngo ntukarye ibyo kurya by'umuntu ukurebye nabi kubwiye nabi ndabwira nti mugabo mwiza ndagukunda urabizi kandi ndakubaha urabizi njya ngusuza ubu ariko ntabwo nabona amaboko atwara inkuru sinabona amaboko aterura inkuru ngo njye kuzirarira nubishobora uyizanire wenyine kuko njye ntabwo mbishoboye muramuke murakoze cyane kandi ngo niko ngo ni ingwane baragututse baragucyurira baraguha ugiye kurara urishye ngo wese ngo kudateze no kuzabona icyo wihera umuntu guteze kuzabona iki wakwihera n'umuntu cyamuhembura ngo ntuzarinde upfu umeze gutyo we nari mfite inda ya mbere numva icyo munda kirasimbutse agahinda karanyica bavuga nti murakoze muramuke na jambo nabashubije naragiye mfukama imbere y'igitanda cya cy'uburiri ndarira ndarira mana kuko ubu ni ukuwambwiye niba ngibi byatumye uvuga ngo uranyubakiye ntaranabishakaga ari we wabikoze bamfasheho ijambo ngiye kuzicwa n'inzara koko ubu ni uku ngiye gupfuru mana ko wambwiye ko ningutabaza uzantabara wantabaye ukampa ibiryo basi imana yo mu ijuru mvishe gusenga kwanjye aka kanya nkimara gusoza iryo sengesho hari saa cyenda saa kumi n'imwe abana b'iwacu barumuna banjye babiri bagiye kubona mbona baje bikoreye igikapu kirimo ibyo kurya rwose bikwiriye barambwira bati iwacu batubwiye ngo umva neza hari imyumbati wasize uhinze yashararariye mu murima hari amateke yumye hari ibijumba uzafata umwanya niba nta biryo ufite uze umugabane mujye upasuramo nawe ubone ibyo kurya kuko barumuna banjye barabibonaga ko nta kintu ufite naragiye ibyo turagenda turagabana biramfasha biranshorera nyuma yaho imyumbati n'ibijumba nahinze bigiye kwera wasesaga imyumbati ukagira ngo ni ibintu bagiye bateraho imana isohora inzara mu rugo imana yirukana inzara
ntangira kurya none ndashimira imana ko nsigaye ndya ngahemba imana yubahwe yego imana ishimwe mwijuru hari imana yitanga ubwenge mwijuru hari imana ikiza kanseri mwijuru hari imana igabura ubwo nyuma yaho imana itangira none ntangira kumva imvugo y'imana bisesuye imana irambwira ubu rero mwana wanjye ubu ugiye gukora umurimo wanjye umeze gutya mugiri kumbwira ngo ngiye kuba umuvugabutumwa ngiye kuba umukozi ufatika nibwo bahise baruga umugabo wanjye nari maze kubyara umwana wa gatatu noneho bamaze kumuroga ndamuvuza ibintu birashira mu rugo imana irambwira ngo ntago nakubwiye ko ntabaza nzagutabara wakoze iki nahise mfata umwanya njya gusengera no biti janja kuri eperi njya gusengera yo ntanga icyifuzo kandi nari mfite kwizera umva nari mfite kwizera kwaterura dipine kukayishyira ku mutwe kukongera kukayifasha hasi numvaga kuremereye nkimara kujya kuri eperi twarasenze imana yo mu ijuru barambwira bati urizeye nti ndizeye kwizera kwawe hari ikintu kugiye kurema iwawe ku mutware wawe abantu b'imana bambwira ati umutware wawe waje wizereye imana igiye kumukiza ubwo naratashye nje nsanga umutware wanjye kwari ukumuterura bari baramuroze baramutega ibindi baramugaburira kwari ukumuterura cyangwa nkamutega ibikoresho agomba gukora kwifashisha by'isuku naraje nsanga yabyutse nsanga yagiye mu mirimo itandukanye bukeye nongeye nsubiye gusenga imana irambwira iti ndamukije burundu naraje nsanga yakize yabyutse yagiye kwahirira inka yashyize n'inkono y'ibishyimbo ku ziko imana ikize umutware wanjye ityo mu ijuru hari imana ikize indwara rero mu ijuru hari imana itajya inanirwa mu ijuru hari imana ikora ibirenze majije rero kubona ibyo byose imana yankoreye nahise mfata umwanzuro wo kuyikorera ndavuga ngo ikintu ngiye kukwitura rero wa mana we ni ukukuririmbira kuko yari yarabimbwiye n'ubundi ko ishaka kumba umuhanzi nayisabye ikimenyetso niba ari wowe kuko wabivuganye nanjye ndashaka ikimenyetso ngaho mpe ikimenyetso wa witeka we gifatika imana irambwira ngo mva rero mwana wanjye nkugize umuhanzi ku giti cyawe ndetse ikimenyimenye ngo uhaye abaterankunga abaterankunga uzajya ubakura mu rusengero umuterankunga wa mbere wamfashije umuporotiyusa wanjye ari imuhanga yansanze mu iteraniro mu giterane nari nakenyeye mpagarariye igiterane nakoze nyine porotokole mu giterane araririmba ahita yamamaza ibikorwa bye duhita tumenyana tukimara kumenyana arambwira tuzazenza gukora indirimbo aranagabanya amafaranga ngabanyiriza amafaranga mbona ko ari umuterankunga wa mbere mubonye ubwo birangiye ndongera mbaza imana ndetse semana bizagenda bite bizagarukira he imana irambwira iti kandi mwana wanjye uzavugira kuri radiyo uzaca ku isi yose ndetse n'urupfu rwawe ruzaca kuri radiyo nibaza ukuntu bizagenda urupfu rwanjye ruzaca kuri radiyo ko ntari minisitiri nkaba nari iki ruzacaho gute imana irambwira iti ngiye kuguha ikimenyetso genda ujye kuvugira kuri radiyo sinzajya kuri radiyo yiheze ndasubira muri studio se nakoreshejeho indirimbo imana irambwira ngo ngiye kuri ubwo nzabigenza kubera amasezerano y'imana yari menshi kandi yari yaravuganye nanjye imana yahise impuza n'abanyamakuru ba tv turamenyana turaganira noneho uyu munsi akaba ariho naje gutangaho ikiganiro n'ubuhamya ndimo kubona amasezerano imana yagiye ansezeranya insezeranya irimo kuyashyira mu bikorwa rero nagira ngo numve mbabwire abandi nteze amatwi cyangwa se abari kunyumva hari umuntu ushobora kuba afite ikibazo nk'iki cyanjye cyangwa se waraciye mu nzira z'inzitane nk'izi zanjye nagira ngo mubwire ngo nahumure mu ijuru hari imana ikora imirimo n'ibitangaza aho yankuye ntago wowe yananirwa kuhagukura ibyo yankoreye ntabwo yananirwa kubigukorera imana yacu niyubahwe kuko narayibonye imbona nkubone nyibonera mu mirimo itangaje ndashima imana kuko yankijije kanseri ndashima imana ko yanyigishije gusoma no kwandika ndashima imana ko yangize umuririmbyi kandi nkumva mbikunze iyi saha ndi umuhanzi ndaririmba ku giti cyanjye kandi mba numva mbikunze kandi mba numva bimfashije kandi mba numva nta kintu bintwaye nta pfunwe mfite kuko mbikora numva bindimo kuko ari isezerano ry'imana ririmo kugenda risohora imana yubahwe nyuma y'ibyo byose imana yaje kumpa impano yo gusengera abarwayi barwaye indwara zitandukanye nza gusengera abarwayi benshi nza gusengera umurwayi umwe ufite uburwayi butoroshye arakira
ariko abadayimoni bakimuvamo bagiye bivovota bati uratwirukanye turagiye ariko tuzihorera naje gukora impanuka rero nyuma njye ahantu nkora impanuka akaboko kavamo karacomoka igufa ry'urutugu riracomoka ngeze rukoma baravura muri kine barakora uko bashoboye birabacanga birabananira noneho baza kugera igihe barambwira ati tuzakoreza sehashika kuko niho ugomba kuzakira hano ntago hakirira kandi dogiteri arambwira ati kandi kugira ngo ujye sehashika ejo uzabanze ujye muri kine barebe nibamara kureba niho dukemezo cyanyuma na nyuma kizava atari nakoreka mbanze ngo hamagare sehashika hari umudogiteri ushinzwe kuvura ibi ngibi ambwire baravugana nicaranye na dogiteri bamaze kuvugana dogiteri aramubwira ati ni mu mukorera ibi mu ndimi zabo bavuganaga sinabyumvaga arangije arambwira aramubwira ati iminsi hari iminsi yamuhaye ati nishira byanze muzamunyoherereze dogiteri sambwira ati ugiye kwandikira imiti ugende ujye kuyigura hanze hano ntaho wayibona noneho iyo miti uzayinywe ejo imbere yo kujya muri kene uzabanze uyinywe kugira ngo utazababara cyane imiti twarayishatse aho ngaho ku ruyanzi turashaka turayibura mu gihe ndi kuvuga ngo ngiye kujya i Kigali nahise numva telefone impamagara y'umuntu waruje i Kigali arambwira arambaza ati umeze uti ka kaboko na rwa rutugu ndabwira ntiwape ntindi rukoma nahubwo ntihari imiti banyandikiye ngiye kuza aho ngaho kuyigura ati reba umuntu ufite taci afotore ubwo papuro wakwandikiye imiti mu binyoherereze imiti nyikoherereze twarabikoze mu kanya gato y'imiti ibingezeho rero muri kine nabo bakubise amaso akaboko kanjye ukuntu kameze n'ukuntu tuguru meze ati ubu bakohereje hano urabona uzavurirwa ahangaha bakoreje sehashika ko bashobora kugenda bakakabaga bakagira kuma bacomekamo ugakira mu gihe niteguraga kujyayo ku wa mbere ku cyumweru mu ijoro ryo ku cyumweru ndi bujyayo ku wa mbere nibwo numvishe ijwi rimbwira ngo manuka ujye mu mazi ngiye mu mazi imana imbwirira mu mazi ati ndagukijije ndi uwiteka kumanuka ujya mu mazi ngo ni ukuvuga iki namanutse njya mu mugezi wari harya ahantu tujya mu mazi ni ukumanuka nyine uva mu rugo haba hamanuka kugira ngo ujye mu gishanga uri gusobanurira abantu imana nabwiye kumanuka ujya mu mazi bisobanuye iki imana yarambwiye iti mwana wanjye manuka ujye gusengera mu mazi namaze kugera mu mazi gusenga aho hantu n'ahantu twajyaga dusengera ni ubutayu twasengeragamo n'abantu bakeya bageze gurupe y'abantu batatu twakundaga kuhasengera imana ikatugirira neza namaze kugera muri ayo mazi ntangiye guhamagara imana ijwi rirambwira ngo umva ndagukijije ndi uwiteka nta n'undi mudogiteri uzongera kugukoraho narazamutse ngeze mu rugo ndaryama bigeze mu gicuku nka saa kumi numva ikiganza kinini kandi kuko mbibabwira uko mbibabwira mu byumve nagiye kumva numva ikiganza kinini gifashe ka kaboko kiba nk'igishikura kirongera kiratsindagira noneho numva bibaye nk'ibitirimuka nk'ikintu kinyere wenda kuri sima numva biratirimutse nta kuntu washyira isabune kuri sima wenda ugakandagiraho ukuntu binyerera nahise numva igufa rinyereye uko nkangukira hejuru mva muri rya yerekwa nkangukira hejuru ngira ngo n'uwo turyamanye wandyamiye ndabyuka noneho nyoberwa ibintu bimbayeho ndeguka mfashe gutya biremera kandi ntajyaga ngafatisha hasi ngo byemere manutse ku gitanda mfashe ku gitanda gutya kugira ngo manuke njye hasi biremera guhera uwo munsi imana ifata rya gufa rya ryarananiranye iricomeka mu rindi ubu uyu munsi ndashimiye imana yuko akaboko kanjye ari kazima niko kaka k'ibumoso aka kaboko k'ibumoso mubona n'ibere bari bagiye kubaga ni irya ahangaha ibumoso ndashimira imana ko yamvuye imvune ndashimira imana ko yateranyije igufa ryari ryarananiranye ndashimira imana ko yankijije kanseri kandi mu ruhande rumwe imana yo mu ijuru ishimwe kuko narayimbonye mbona nkubone inkora imirimo n'ibitangaza yubaka gusoza ikiganiro cyacu hari aho watubwiye umutware wawe ko begeze bamuroga bari baramuroze uburwayi bumeze gute ni ikintu kidasanzwe wabonye muri ubwo burwayi bw'umutware wawe bari baramuroze umutware wanjye ukuntu bari baramuroze bamuroze ibintu ahera hasi yamaze igihe kinini adahaguruka guhera hasi bisobanuye iki ntabwo yahagurukaga kwari ukumuterura aho yabaga yicaye naragendaga nkamuterura nkamusindagiza nkamujyana mu nzu noneho no kugira ngo nanone azagaruke ku kazuba kwari uguterura noneho igihe kije kugera rero mbonye ko nta yandi maherezo nibwo imana yongeye kumbwira iti ntabwo nakubwiye ko ntabaza nzagutabara kandi irangije irambwira iti mwana wanjye amasengesho y'iminsi ibiri yihuse narayakoze kwa gatanu no kwa gatandatu byageje ku cyumweru umugabo wanjye arimo kugendera ku nkoni ajya hanze yijyana hanze ntakimuterura ntakimutega ibase
mbese mbona ko ari ibintu Imana yakoze bikomeye. Yakomeje kugenda cumbagira nyine gahoro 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 gahoro. Imana irangije irambwira mu mwaka wa 2019 nibwo Imana yambwiye ati mwana wanjye umugabo wenda mukijeje muhinduye umusore ubu tuvugana araguruka pe ntago wakuruka ngo umusike nawubwe ibyo Imana yakoze byaramutangaje cyane. Yambwiye ati korera Imana aho uzagera hose nkuri inyuma. Imana yacu ishimwe kuko ni Imana itagibura kugenza abantu bayo. Dusoza ikiganiro, hari abantu badukurikiranye ariko bafite ibibazo bitandukanye, bashobora kuba barwaye se batubwiye ko narwaye kanseri yibere. Harya warwaye igihe kingana iki? Nayirwaye imyaka itanu yose, mu mwaka wa gatanu nibwo Imana yashyizeho finali inkiza kanseri. Hari abantu badukurikiranye rero bashobora kuba bafite icyo kibazo cy'uburwayi nk'ubwo warwaye, cyangwa se bari mu buzima bwo kurerwa na mukase, batubwiye ukuntu mukase yagiye agutoteza n'ibindi bitandukanye. Ni ubuhe butumwa wagenera abantu bari mu bibazo nk'ibyo bitandukanye? Ubutumwa nabagenera ni ugusenga Imana, kuko Imana niri hejuru ya byose. Nanjye njya kubivamo, nabikuyemo no gusenga. Nanjye Imana ijya kundengera, yandengeye kubera ko nayegereye kandi nkayizera. Irangije ibonye uko nyizeye n'uko nyiringiye, irangije ingirira neza, irandengera. Inkura muri icyo kibazo nari mfite kwa mukadata muri uko gusengana none inkizi yo kanseri, kuko numvaga nyizeye kandi niri. Nabagira inama yo gusenga kandi bakagira kwizera bivanze no kwihangana. Shimiye rero, ngira ngo nashaka gukenera akeneye kukuvugisha, reka tugusaba utange telefone yawe. Telefone yanjye ni 078 68 49 126 126. ni MTN nyine. Urayisubiramo? 078 68 126 126. Turagushimiye cyane rero, Yesu aguhe umugisha. Ariko nubundi twatangiye dusenga, hari abantu rero bavuze ko Imana yaguhaye impano yo gusengera abantu bagiye batandukanye. Birashoboka ko ari badukurikiranye ko bafite ikibazo runaka, akaba arwaye iyo kanseri, akaba arwana n'amarozi mu buryo butandukanye. Reka tugusabe kugira ngo basengere kandi bizere nabo ko Imana yabakiza ikabagirira neza. Yego, niba hari abadukurikiranye, nagira ngo umuntu wese afata aharwaye yizere, duhamagara Imana yinjire mu kwizera. Mwami Imana yacu, Imana igira neza, Imana ikiza, Imana itabara, Imana irengera. Turagushimye kuri iyi saha, Mana turaguhimbaje. Tugushimiye kuri Imana igira neza, tugushimiye ko imbaraga zawe ziri hejuru y'iz'abana b'abantu. Izina ryawe ni ryubahwe. Ndasengera abarwayi, baba barwaye uburwayi bumeze nk'ubwo nari ndwaye. Ndasengera abantu baba bafite ibibazo nk'ibyo nari mfite. Mana nabo nubagarukeho, narakubonye ungirira neza, nabo nubagarukeho ubagirire neza. Kandi Mwami Imana Nyiringabo ubakize, kukuri Imana ikiza, nakubonye unkiza, nabo bakize kandi ubagirire neza. Mu izina rya Yesu no mu butware bwa nimwe mbisabye, murakoze, urakarama. Amen. Imana iguhe umugisha. Reka dushimire inshuti zacu zidukurikirana umunsi ku munsi mu biganiro tugenda tubagezaho. Birashoboka ko nawe ufite ibibazo bitandukanye, ukabona n'aherezo ryabyo, ariko yagiriye neza mushiki wacu, nawe bizere ko yazagukiza kandi ibintu byose bikagenda neza. Rero uramutse ukeneye kutuvugisha, ushobora kutubona kuri nimero 0733 513 560 0733 513 560 563. Mukomeze mugire ibihe byiza. Nari kumwe na Dani, murakoze cyane. Imanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.